mareba atemba uhamari wori naramubonye ahagorora ikimero akebutsa ndehe nsendo y'icyo kibibi icyaha mu bibimbuye mu buhanga ikikamurangiza mu gituza ikikamutembera mu mukono numva inkongi ndemye mikome ikibatsi cy'imama mu gihumbi n'igicumbi igicu nituze n'igicaniro cy'urukundo yarugukwizaho rukakonsa ntunakagukenga urwikure ukarwitegeza rugatwika ukuririmba ugashyura uruhimbi ukuririmba ugashyura uruhimbi ijoro rikimuka ukimurata uwanyira nuhura n'ibihinda akamumwanya wo kumuhimba namuhera bugihumura umunsi ukira nkimuhugiyeho naramubonye avuna umurimbo andamufatanyira akaririmbo nsanze arihogoza ndatuza nkomeza kumva uwo muhogo atunze uko nakarangamiye ibyo byiza nsuma wese mugwa mu byano nsanze ari juru ry'umwezi nanjye mpimbira uwo mwato niko kumwitumwa nkakurutwa nsubiye mwita amarebe yera nsubiye mwita amarebe yera kanatemba w'amaribori n'umuta uko urutanisha n'ubutijima bw'urukundo n'urukenyerero rw'inkindi nkundi nkesha ze z'umukwira n'uruhimiro rw'abahanga nibutiyeho agashu ngutazi nganzirera amakombe n'umugandire utamwica mwese ntwari z'u Rwanda mwararurwanye mukweye mwarumene amaraso muradutabara mudugize umwanzi wari utumaze w'abantu muri ntwari turabashima mwese ntwari z'u Rwanda mwararurwanye mukweye mwarumene amaraso muradutabara mudugize umwanzi wari utumaze w'abantu muri ntwari turabashima muri ntwari turabashima muri ntwari turabashima muri ntwari turabashima bararurwanye mukwije mwarumene amaraso muradutabara mudugize umwanzi wari utumazeho abantu muri ntwari turabashima ngwino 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 ngwinure irebe Rwanda nuru yanjye irebe Rwanda nuru yanjye Rwanda we irebe Rwanda nuru yanjye inkomoko ya byose dore n'amahoro isangano z'ingufu zose z'u Rwanda Rwanda we irebe Rwanda nuru yanjye irebe Rwanda nuru yanjye irebe Rwanda nuru yanjye irebe Rwanda
kuzana amacumu arwanira aho ni wanyu rutitatira cyamutabaza aho ni wanyu byuma bya mitari mwiriwe ntarugo kunyiko z'u Rwanda aho ni wanyu iyo ni minani wahu iyo ni ntaro z'urukereza rw'u Rwanda aho ni wanyu bitinda n'icumu ry'u Rwanda aho ni wanyu basajya Mwongeye kwirirwa kandi muraho abakunzi b'ibirari by'insigamigani nk'ibisanzwe twagarutse tuvuga ku birari by'insigamigani hari haciye igihe ariko twagarutse uyu munsi rero tugiye kuvuga ku birari by'insigamigani nk'ibisanzwe turavuga ku mugani ugira uti araseka muhinya. Kenshi dukunda kubikoresha mu Kinyarwanda ukumva umuntu arakubwiye ngo uragaseka muhinya akaba agututse cyangwa se ukumva umuntu aravuze ati aseka muhinya. Akenshi rero tubivuga tutazi inkomoko ariko ni insigamigani y'Abanyarwanda, ni ibirari by'insigamigani nk'uko twabizanye tuza dushaka kugira ngo dusesengure tuvuge ku muco, ku mateka ndetse n'ubuvanganzo bw'Abanyarwanda. Umugani rero turaje tuwusesengure mu kanya ariko turagusaba niba uri mushya gukanda kuri subscribe kugira ngo ujye umenya imigani twavuze, imigani twasomye, uyimenyere igihe, uyimenye nta wundi wayikubwiye ahubwo uyimenye ari uko twayishyizeho. Hanyuma rero tugiye kuza mu kanya tuvuga kuri uyu umugani wiswe araseka muhinya. Itsahamura ikirizwa n'abahenzi nahindukira mufate mu mugongo nkagangahurwa n'ubwigunge naragiwe n'ubwigenge bwawe sindagira unsange dusabane nkakera araseka muhinya. Uyu mugani Abanyarwanda bawuca iyo babonye umuntu w'incamadutsi yubahuka guseka icyo yagombaga kudaseka, nibwo bavuga bati araseka muhinya, cyangwa se bakabivuga nk'igitutsi bakagira bati aragaseka muhinya. Umugani ubwawo rero wakomotse ku bana b'Inyarusange rya Remera rya Rukoma na Ngamba, aho ni muri Gitarama, basetse umusinga w'umuhoryo w'Ibunyambiriri muri Gikongoro witwaga Muhinya ahasaga mu mwaka w'1700. Icyo gihe rero hari mu rwimo rwa Mibambwe Sentabyo, ari mu ruhango rwa Kanyinya na Remera, nuko hacana izuba rikomeye cyane,
haduka udusimba mu myaka. Kagungu yirara mu migozi y'ibijumba ibibuza kwera, utundi dusimba tujya mu bishyimbo nabyo birarumba. Abatware n'abiru babwira Mibambwe ko akwiye gushaka abahoryo bo kuvuma utwo dukoko twangije imyaka. Batumiza abo kwa Nyiranzana birabananira, birukira mu basinga bo kwa Mashushu b'Ibunyambiriri, ari bo kwa Buroro bwaroye inkungu ibisiga bikumira hejuru. Haza rero umugabo witwaga Muhinya, bamucumbikira i Nyarusange ku murenge wa Remera. Nuko igihe cyo gukora imihango ye cyo kuvuma cyagera, akambara imyambaro y'abahoryo, intobo n'ibindi by'imitsindo. Abana b'i Nyarusange bakamugendaho bakamushungera bagaseka nyine n'ibyo yambaye. Haciyeho iminsi ariko Muhinya yarasubiye i Bunyambiriri. Kuri Nyarusange haduka indwara mu bana, ihatera icyorezo kibi, nuko rubanda barasakabaka bavuga ko bazize Muhinya. Babivugaga rero kuko abana bajyaga bamuseka kandi ari umuvunyi. Bituma ababyeyi babo bikora bajya mu ruhango kwa Mibambwe bati, Nyagasani tuje kukumenyesha ko abana bacu bakubaganye bya cyana. Abana bacu babonaga Muhinya yambaye imyambaro abahoryo bavumana udukoko bakamuseka batazi icyo bakora, bituma arakara arabavuma. None turagusaba ko wamudusabira imbabazi akabavumura. Ubwo Mibambwe yohereza intumwa i Bunyambiriri gusaba Muhinya ngo aze avumura abana, abasigaye barokoke. Intumwa iragenda n'i Bunyambiriri iravunyisha. Muhinya arayakira, ayiha inzoga, baranywa baraganira. Arayibaza ati, ese ntiwamenya icyo bantumiriye? Kera rero abantu iyo batumwaga cyangwa se intumwa yavaga ibwami ari uko bayibwiye ikiyijyanye. Yabikoraga rero kugira ngo bagende bazi icyo bayitumiriye. Intumwa iti, ndakizi kandi ndakikubwira, ariko ni ibanga ntuzarimene. Imubwira ko bamutumiriye kuvumura abana b'i Nyarusange yasize avumye. Muhinya amaze kubyumva azana n'intumwa y'ibwami, ariko aza yiremereje kuko yabimenye. Ageze mu ruhango Mibambwe aramubwira ati, nagutumiriye kugira ngo uvumure abana b'i Nyarusange wavuye ino uvumye. Muhinya aramusubiza ati, ni njye wabavumye koko, nabahoye ko naje kubakiza ubukoko bakanseka, kandi base bababyara ntibababuze, none sinabavumura base batampaye ikiru. Ibwami bati, ni koko, cyo subira mu icumbi ryawe base bazaguhe icyo kiru. Muhinya aremera. Ababyeyi b'abana bazana amahene n'amasuka baramutura, ariko baje babanje gushyira abana babo mu ihaniro kugira ngo batongera guseka. Umwana rero, abana bimwe by'abana bajya guseka bagasekera mu bipfunsi, bagaseka bapfutse umunwa. Nuko Muhinya amaze gushima ikiru abwira abana ati, ndabavumuye. Kuva ubwo rero inkomoko yo kubona umuntu useka na buke icyo atakagombaga guseka, bati, dore ngo araseka Muhinya. Icyo gihe rero baba bamugereranya na ba bana basekaga buke batinya kongera guseka Muhinya. Naho uwo batuka bagira bati, uragaseka Muhinya, baba bamugereranya n'ubwamambere bamusekaga bikabakorera ishyano. Guseka Muhinya bisobanuye kwikururira ibara, kwishyira mu bibazo cyangwa se kwizanira amakuba. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu wagira guti, uragaseka cyangwa se guseka Muhinya. Mu by'ukuri abantu benshi dukoresha uyu mugani cyangwa se tukabivuga mu mvugo zacu za buri munsi tutazi imvano n'inkomoko y'uyu mugani cyangwa se iri jambo twavuze. Niyo mpamvu dufata umwanya tugasoma igitabo cyiswe Ibirari by'Insigamigani. Ni igitabo cya Minisiteri y'Uburezi, igitabo cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980. Igitabo kivuga imigani myinshi, imigani abanyarwanda dukoresha, imigani ndetse n'ubuvanganzo. Hanyuma natwe tukabibasomera, tukabishyira ahangaha ku birari by'insigamigani kugira ngo dusangire ubumenyi, dusangire ibyo twamenye, dusangire ibyo dufite.
nawe rero niba ufite igitekerezo cyangwa se ushaka kugira ngo umenye umugani runaka, twandikire hasi muri comment uduhe igitekerezo, utubwire uti dushaka umugani uyu n'uyu, hanyuma tuwugushakire tuwusome tuwukugerezeho igihe, twungurane ubumenyi, twungurane ibitekerezo. Naha ducumbikiye rero, mugire amahoro y'Imana y'u Rwanda. Ibirari by'insigamigani byo nakagaruka, tuzasubire ubutaha. Hamura ikirizwa n'abahetsi nahindukira mufate mu mugongo nkagangahurwa n'ubwigunge naragiwe n'ubwigenge bwawe. Sindagira unsange dusabane nka kera utarasuka, tera nk'ikiriri udasumbwa ukinsimbagiza abasizi bakansingiza. Nakuganye naragukunze, reka kwiheza mu rwawe ngushigurwe n'amahanga, reka kurarikira iby'isi bituma udashyigikira urwo washinze. Garura umutima ku byawe mugenzi, dore inka zirakamwa ibigega birahunitse, imice yabuze kibe yuri inkangaza rukabugira inzara. Ihari nimwe n'intimba y'umutima ugukunda. Sindagira unsange dusabane nka kera utarasuka, tera nk'ikiriri udasumbwa ukinsimbagiza abasizi bakansiga. Erega iwacu n'ahantu sinagishijwe na Ruzagayura, sinahunze amahoro y'akarande n'inkangu y'ukoza siyo yanteruye. Sindi ikinege sindi n'ikinegu, sindi impunzi sindi n'imfubyi, sindi igicibwa sindi n'incike, naje nkurujwe urugamba rw'urukundo rwo kubaka u Rwanda. Sindagira unsange dusa Nyiraneza na Rubemba barazahuye zirashotse, barahinduye ziratashye, baracanira ziratuza, zana ibyansi tuzikame nyirinyambo. Inyambo w'inturore nyirinyambo, inyambo Nyiraneza, Nyiraneza
nguhaye ikaze wowe uteze amatwi iki kiganiro. Mu mwaka wa 1700 u Rwanda rwarebewe n'umwami Cyilima Rujugira, akaba umuhungu w'umwami Mazimpaka, akaba ari we wasize umugani uvuga ngo nta byera ngo de. Uyu niwo mugani tugiye kuganiraho muri iki kiganiro cy'uyu munsi, mu kiganiro wateguriwe kandi ugiye kugezwaho nanjye Barinda Fidel. Uyu mugani umunyarwanda wuca iyo yinjiriwe n'ibizazane mu mpundu, amahirwe ntiyinonosore, niwe yimyoza agira ati nta byera ngo de. Wabaye inzirikane y'ijambo rya Cyilima Rujugira rwa Mazimpaka amaze gupfusha umugore we Kalira yakundaga cyane. Uwo mugore Kalira ngo yari mwiza cyane kuruta abagore n'abakobwa bari icyo gihe, ariko akaba uwo muri rubanda rugufi. Ise yari umwega w'umuhenda akitwa Abanyaga ba Gahenda, ari mu rwego rw'abakene. Kalira rero amaze kuba inkumi arasabwa nanone muri rubanda rugufi, hashize iminsi arashyingirwa. Umuhungu wamurongoye yari yarapfushije nyina, amaze kurongora na sarapfa, asigarana n'umugore we na murumuna we bakurikirana. Nuko Kalira arakundwakara cyane. Bukeye umugabo we abwira murumuna we ati ndagira ngo ngusabire nawe urongore. Murumuna we aramuhakanira ati dufite inka nkeya cyane kandi dufite umugore utadukwiye. Nimara kurongora tuzagabana ziriya nka, mukeba we tumukamire izo Kalira yari yarihariye, bazikamane bizatuma nk'umujago ananuke, maze abantu bajye baducaho umugani ngo twabonye umugore tunanirwa kumutunga, ndetse n'ibirimbo bamudutware kuko tumukenesheje. Ati ku bwanjye reka dutunge Kalira wenyine, tumukamire inka zacu zose, nizimara kugwira uzabone kunshakira tubone no kugabana. Bemeranwa batyo. Nuko bibaho hashize igihe gito, Rujugira ajya guhiga, ahigukana mu karere Kalira yashyingiwemo. Ageze hafi y'urugo rwabo aruhukira mu biti by'iminyinya byari imbere y'umuharuro. Ubwo umugabo wa Kalira n'umugabo wabo bari bashokeye inka zabo. Rujugira ahagera amaze gusonza, impamba ye yari yashize, abwira umusore umutwaje itabi ngo ajye kumutekerera. Uwo muhungu ageze mu rugo Kalira arimo, asanga inyana zavuye mu biraro zikina mu rugo. Yagerageza uko yasubizamo bikamunanira, kuko yafataga imwe akayishyira mu kiraro agakinga, yongera gushukashuka indi akayisangisha iya mbere, yakingura iyabanje mu kiraro ikisohokera. Zikomeza kumurushya zityo. Uwo mugaragu wa Rujugira abibonye aramufasha, bazishyira mu biraro, bazipfundikira ubwatsi. Barangije Kalira amubaza aho aturutse, undi amubwira ko ari kumwe n'umwana w'umwami Rujugira, akaba aje kumutekerera itabi. Kalira ati ngwino mbanze nguhembe kuko wamfashije umurimo wari wananiye. Amujyana mu nzu amuha amata. Amaze kunywa ashyira Rujugira itabi, amubajije icyamutindije, undi ati icyantindije yaba ari we wakibonye, nk'uko nakibonye ntiwagisigaga. Rujugira ati ese wabonye ikintu ki? Amutekereza ukuntu yabonye umukobwa mwiza cyane kandi w'umunyangeso nziza, mbese aramumuratira binonosoye. Rujugira amutera amatsiko, asubizayo uwo muhungu ngo ajye kumuvunyishiriza. Aragenda abwira Kalira ati Rujugira ngo aragusaba aho yugama izuba. Undi ati genda umubwire aza aryugame. Rujugira aragenda, Kalira amubonye ati ngwino wugame. Arahaguruka bararamukanya, asubira inyuma y'urugi we bari bashyize intebe aricara. Kalira nawe yicara imbere y'inzugi mu kirambi, baganira batarorana. Rujugira yicwa n'amatsiko yo kumureba neza. Kalira nawe agatinya kumubwira ngo amuhe amata kandi abona ashonje. Yaribazaga ati naturuka ye kubwira umwana w'umwami ngo ngwino nguhe amata kandi ntari umuntu uzwi. Uko Rujugira yifuzaga kubona Kalira, ni nako Kalira yifuzaga gufungurira Rujugira, kuko yabonaga ko akeneye kubona icyangwa. Nuko bikomeza bityo, bose bagisha imitima inama y'icyo bashobora gukora kugira ngo bombi bagere ku cyo bifuza. Bitinze Rujugira aramubwira ati ndashaka kugusezeraho kandi nagushimiye cyane kuko wanyakiriye neza ukanganiza singira irungu. Ati ariko kandi nemereje kuguha ibihembo bikomeye, maze rero nkajya ngusaba ko wanyiyereka
nkakureba kandi ukambwira n'izina ryawe n'iry'umugabo wawe nkagenda menya uwangiriye neza uwo ari we. Ati kandi n'uwo nzaguhera ibihembo nkazamubwira uwabishyikiriza. Kalira aramusubiza ati ibyo nsabye byose ndabigukorera, ariko nanjye icyo ngusaba unyemerere ukeme. Rujugira arabyemera. Kalira akenyera uruhu rwe neza arakondora, amusanga mu muryango, undi arahaguruka bararamukanya. Rujugira aramukomeza. Kalira yashaka kwiyungushura ngo yisubire mu kirambi, undi akanga ati guma aha tuganire turebana, kandi niwanga ukajya mu kirambi turahajyana. Kalira bimushoboye aremera aguma mu muryango. Noneho Rujugira arakunda aramwitegereza neza aramubenguka. Kalira abonye ko umwana w'umwami yamukunze aramubwira ati dore ibyo wantegetse nabyemeye, none nawe ndagusabye unyemerere ngo amata kuko nta nzoga mfite. Nusanga ari mabi uyareke, kandi ninyaguhera mu kitoze nabwo ntuyanywe. Rujugira kuko yari yamukunze birengutse aramwemerera. Nuko Kalira aragenda asuka amata aramuhamagara, ndamusanga mu kiramba arayakira. Kugira ngo yereke Kalira ko yamukunze cyane aramubwira ati ngwino dusangire nkwereke ko ari nta gasuzuguro ngufitiye. Kalira aramwemerera barasangira. Arangije kunywa Rujugira arasohoka ahamagara abagaragu be batatu, abatuma ku batware batatu begeranye naho Kalira ari ngo bamwohereze ingobyi n'abahetsi bo kumuheka kuko arwariye mu nzira. Abantu baragenda bavuga ubutumwa. Abahetsi barashakwa baraboneka, babohereza n'ingobyi. Bakiri mu nzira abagabo ba Kalira bakura inka, bageze hafi y'iwabo babona agaharo kabo kuzuyeho abantu, baza bikandagira bibaza icyabaye. Bahageze bababwira ko bari kumwe n'Urujugira, bajya mu rugo batora amazi bakukanye imbere y'umuryango, binjira mu nzu baramukanya na Rujugira, baratambuka basuhuza Kalira. Ubwo abahetsi babasizikaye mu rugo n'ingobyi. Rujugira arababwira ati nimukure injishi mu ngobyi muhitambukane, mushyiremo umuntu musanga mu kirambi mumuheke, tugende izuba rimaze guhomba. Kalira n'umugabo we babyumvise barikanga bagwa mu kantu. Ubwo abahetsi batambukana ingobyi banagiramo Kalira, abagabo be bagize ngo baratera amahane barabafata. Kalira baramuheka ariko afite agahinda n'amarira menshi, ababajwe nuko ataye umugabo we mu rujijo. Rujugira abonye ingobyi ya Kalira imaze kurenga abwira abo bagabo bati ndabaye inka 2 n'umusozi, maze muwutureho mwishakira abandi bagore, naho uriya we ndamubatwaye. Abahungu baranga bihuta bajya ku ijuru rya Kamonyi kuregera Mazimpaka. Nuko Rujugira ajyana Kalira amugejeje batumira bene se n'inshuti ze ngo bamutahire ubukwe, ngo bamuzanire n'inzoga zo kumutwerera. Abantu benshi barashika, abagore n'abakobwa, abasore n'abana, byose bimaze kwegerana. Rujugira abwira icyo batumirije ati uyu munsi nabonye umugeni unteye ubwuzu mu mutima, none nabatumiriye kumbera abakwe ngo twishimane. Abatekereza uko yamwambuye umugabo we kandi akaba yagiye ibwami kumurega. Igitaramo kiratangira, abagore n'abakobwa basanga Kalira, abagabo bato n'abakuru bateranira ikambere hamwe na Rujugira. Ijoro bararikesha barabyukurutsa, ibirori birangiye abataha barataha. Rujugira asigarana n'umugore we Kalira, ubukwe butaha butyo. Bimaze iminsi haza intumwa yo kwa Mazimpaka ngo Rujugira naze yitabe ibwami. Arahaguruka ajya kwitaba se, ageze yaramutonganya kuko yagize urugomo akambura umuntu umugore we. Rujugira abaza ati mbese nicyo wantumirizaga? Undi ati nta kindi, subiza umunyarwanda umugore we. Rujugira aratakamba ati aho kumurekura ahubwo mumushyingire umugeni mwari mwarangeneye, ariko mundekere umusumbakazi. Ati kandi namaye inka 16 zo kumuriha izo yakoye arazanga. Mazimpaka abaza umuhungu ati ntiwakwemera ko ngushyingira undi mugeni wishakiye mu bari mu rugo rwanjye cyangwa ahandi waba umuzi, nkaguha n'inka n'imisozi bikaba ingurane z'uwo mugore wawe Rujugira yatwaye? Umuhungu ati nyagasani ibyo byose mubireke, ariko munsubize umugore wanjye. Mazimpaka atangira kwibaza uko umugore wabaye ikotanira asa, aramutumiza. Rujugira aramurimbisha aramuribagiza, bamureka bamujyana ibwami. Mazimpaka amubonye asanga ni mwiza wese, nawe aramubenguka cyane ati uyu mugeni akwiye umwami, mwese ndamubatse. Umugabo wa mbere wa Kalira abwira Mazimpaka ati umugeni ndamutanze, ariko ni mu ntege kuko mbaye. Mazimpaka ati nubundi nari nakubwiye ko nguye inka 16 n'imisozi aba ari wowe wanga. Undi ati noneho ndabyemeye. Bamuha ibyo bamusezeranije areguka, ariko na Rujugira ntiyatahana Kalira, asigaranwa na Mazimpaka. Umuhungu wabibonye atyo kuva ubwo yanga kurya yanga kunywa, ananirwa gusinzira kubera Kalira bamwambuye. Abantu bakuru babibonye barikora bajya ibwami, babaza Mazimpaka icyamuteye kwambura umwana kizira, bati
ati kuki uwo mugore utamusubije wamurongoye kandi ntumurekere Rujugira wamwisumbakarije ahubwo ukamwitwarira none umuhungu wawe akaba agiye kwicwa n'agahinda. Mazimpaka ati nanze kubatera ishyari mu banyaga bombi. Bati none se kumwe yamuhaye imisozi ukamuha n'inka n'umugeni bikaba indishyi undi wabaye ate? Bati wihemukira umwana musubiza umugore yironkeye. Nuko Mazimpaka abuze uko abigira aremera yohereza Karira kwa Rujugira ndetse n'abakwe n'ibishyingiranwa byinshi, ariko akajya amara iminsi akajya guhakwa kwa sebukwe kuko yari yarabitegetse Rujugira. Gusa yagenda ntazi ubusa akazana inka nyinshi ndetse bituma Rujugira atomwa kuri se cyane aragwa Karinga ngo azabe ari we umwami w'u Rwanda. Ubwo Karira bamwita Rwabami kuko yashatswe na Mazimpaka ari umwami kandi n'umugabo we Rujugira akaraga ubwami. Ubwo rero yabaye umugore w'abami babiri, yarakundwa akaye cyane birengutse, aruta abakeba be bose, abyarana na Rujugira umuhungu witwa Sharangabo akaba ari we sekuruza w'Abasharangabo ndetse n'umukobwa witwa Murikana. Aho rero Rujugira amariye kurukana no kuraga ubwami, ifa rya se Mazimpaka rituma acika mu Rwanda atarima ingoma. Nyamuhunza amaze kumwicira imfizi atinya ko yamukurikiza undi muhungu we witwaga Musigwa, uwo yakurije igisigo cyitwa Singikunda ukundi, nkunda ibyo nkunze ntibinkundire, aho kunkunda birankuka bikajya ikamagoma gukungisha iyo kure, gukunda ikitagukunda ni imvura igwa mu ishyamba. Ubwo ngo muri iyo minsi Rujugira yatimukiye mu rugo rwa se, hasohotse imfizi ya Mazimpaka yarubagamo ihagarara mu ruhamo rw'umuryango imubuza kugenda, abuze uko abigenza ayitera icumu kugira ngo imubise agende, hato Mazimpaka atamusanga aho akamugira nk'uwejo. Amaze kuyigusha ajya kubwira Karira ibyago agize, ati none ibyiza ni ugucika. Nuko Karira akora ku mwana wabo Sharangabo na gashiki yo muri kanwa, ashaka inzoga mu gacuma n'itabi n'urushingo n'inkono idakwikiye n'umuya udasohoye, ashyira mu gaseke akorera umugaragu wabo Ndabaramiye wari utuye Igihinga na Ruzige, abamukomokaho niho bagituye n'ubu ngubu. Bashyira nzira bageze mu bihembe bya Rugarika. Rujugira ati mfite inyota. Umugore aramuseka, uko tutazi amazi ari muri ishyamba ubona byagenda bite? Avana inzoga mu gaseke aramuha. Rujugira arasoma ariruhutse ati wampa n'agatabi. Karira akora mu gaseke azana n'itabi aramuha. Rujugira ati ko nta nkono y'itabi mfite. Karira azana yayindi idakwikiye n'umuya udasohoye. Rujugira ati uyu muya udasohoye twawunywesha dute? Karira azana icyuma gica inzara awubaza, barakaraga urushingo baracana. Bamaze kuruhuka bakomeza inzira berekeza i Bugesera n'i Gisaka. Bishyize kera iby'imihango y'ibwami yo kwimika uzasimbura Mazimpaka birabyuka, bimika Karemera Rwaka. Iryo zina rya Karemera si ryo mu mazina ya cyami cy'u Rwanda, ni Ruganzu Ndori warivanye Karagwe k'Abahinda ku ngoma y'umwami wabo Karemera Ndagara ya Rulinda, amushimira ko yamuhisha akamurera akamukuza, undi amusezeranya ko azamushimiriwe neza ashyira izina rye mu y'ubwami bw'i Rwanda. Karemera Rwaka amaze kugera ku ngoma arahuma, rubanda bati ni ingoma imurashe kuko atari we wayirazwe. Basubira mu bwiru bemeza ko Rujugira agomba kugarukira ingoma, bohereza abantu bo kumurarura. Bamukoze yararicurika ati Mazimpaka yishe Musigwa azize ko aganiriye n'umugore we, none njye wamwiciye imfizi namuhonoka nte? Bajya inama yo kwiba Karira ngo bamugeze i Rwanda azaba ari ugarura umugabo we. Baragenda baramurebura n'umwana we Sharangabo n'umugaragu wabo Ndabaramiye, babagarura mu Rwanda. Rujugira asigara ishyanga wenyine. Karira ageze ku Kamonyi arwara ibinyoro, bamwubakira urugo ku kivumu cya Mpushi abarirwo abirwariramo. Ubwo hahita hitwa Impushi kubera ibihushije n'ibinyoro. Abikirutse agaruka ku Kamonyi, bamubwira kosa imibavu myiza akayohereza Rujugira amutashye. Abigira atyo, Ndabaramiye abisubiranayo, mwiramukanya Ndabaramiye anukiriza Rujugira ya mibavu. Rujugira ati iyi nyoso ni ya Karira si yundi. Ndabaramiye ati henda twigire hirya nkubwire ubutumwa bwe. Rujugira akaba yavuguzaga ahagurukana ubusoro mu ntoki. Ndabaramiye akagenda amushukashuka, barinda bagera ku cyambu cya Busoro munsi y'umugina wa Renda na Kabugondo. Bahagera Rujugira amaze gukenga ibyo Ndabaramiye amushakira, yiyumvira amarenga y'umugore we. Ubusoro abujugunya mu ruzi, agarukira u Rwanda rwa Kamonyi, yima ingoma ya se na sekuru yitwa Kirima. Ubwo akijya kwima ingoma, umugore we Karira biru baramunywesheje kuko atashoboraga gusubirana n'umugabo we kandi baracikanye. Mu Rwanda byari umuziro w'uko umugore wahunganye bahungukana, bamutaga mu mugezi cyangwa akagumiye ishyanga. Rujugira rero yumvise ako kageni Karira yapfuye, niko kuvuga ijambo ry'umubabaro ati ntabyera ngo de iyo nima Karinga ndi kumwe na Karira. Yashakaga kuvuga ko yabonye ikuzo ry'u Rwanda, ariko ibizazane bikamwinjira ntabyishimanemo na Karira yari yariziritseho bakaruhanira ishyanga. Ubwo rero ntiyagize amahirwe y'uruhemure kuko yavanze impundu n'amarira. Nicyo cyatumye avuga ngo ntabyera ngo cyangwa se ntawe utunganirwa na byose.
kuteza ngo de, gucagasa impundu z'amahirwe, ibyiza n'ibibi byose bikivanga. Ibyakoreshejwe muri iki kiganiro byakuwe mu gitabo Ibirori by'Insigamigani. Ni ikiganiro wateguriwe kandi ukagezwaho nanjye Mico Myiza Barinda Fidèle. Devil!